Fabi. Ntabwo, ariko niba bakatira ntabwo ibyaha bingana. Ngaho tekereza ninjya muri gereza nawe Ngaho ukajya muri ibaze gereza, noneho nugerekaho turabigenza n'icyo gute? gukata ururimi. Ibaze mukanamba icyo gihe. Nyine kugira ngo Reka atazabivuga. amubwire. Ngende gutekereza tumukasa ururimi ko atabivuga. Mu buzima Noneho bwawe. akazajya agira Uri umuvandimwe wanjye, reka njye nkubwire: mu buzima bwawe uzakora ikintu wisige plan B. Reka umugabo wawe ari bari kubipanga, kuko n'ubundi ntagukunda. Uwabimwinjizamo se akaba ariwe ubikora? Igitekerezo kimwiturukirizemo, aba ariwe kiviramo. Bro, bimeze biteze? Ariko se we! Wongeye gukora kuri ka kaboko. Reka, kano kaboko kameze nabi nyabuneka. Erega ameze nabi umushiki wawe, akaboko baragakonyoye neza bakabara. Nanjye wishyura. Izanye ya mikino yawe ubu ngubu. Ese ubu ntabwo uroroherwa ra? Mwana, nta nubwo ushobora kuza ngo unansuhuze neza, paka uhita ufata kuri Ubu ntabwo uroroherwa. Noroherwa se byahe? Turakanda, ariko erega wagira ngo akaboko bagejeje imbere neza neza. Ntacyo, ihangane, ihangane. Nta nubwo nyine nanjye mbikoze mbishaka. Ihangane, Fabi. Uretse urabona hari umutima mubi kandi nyine jya ureka ibyo bintu. Dore mwana, urongeye uragira ngo wongere ukorewe. None se kubona nta kintu muri kumbwira, ikibazo nyine muri kugihanduringa gute? Mwese rero reka mbabwire, kuko uwabyara ni umwe. Reba nawe, nibyo nari ndi kubwira Mukantambara. Reba ejo bundi ibintu mwari mukoze, mwari mugiye kwica uriya muntu mumuniga ngo kubita kubita ingegera. Niyo gipfa, ubu si yapfa niba byararangiye. Ariko ubwo noneho umurambo muri iyi nzu. Ngewe Ariko uzi mwana, ikintu, brother? Ninde wari watubonye? Umva brother, ngewe uzi ikintu Ngewe nari brother, gutekereza? ndakwemera, nta nubwo Nari ndimo mbasha ndavuga ibintu ngo byisigamo. nca kano kayimi kahangaha Aho ku buryo atazajya avuga. Oya, ngaho nawe ntabwo ngushyigikiye. Ngaho. Muca akarima kiriho se ubwo se Yo, nawe ibitekerezo Ariko se byawe nawe ubundi reka bigeze. mbabwire. None se bazavuga? Ajya avuga mu rukiko ananirwe kuvuga. None se abaganga babereye iki? Ntabwo bazareba ururimi iki kibazo rwagize? Mbwire brother, mu buzima bwanjye ibi bintu ntabwo nigeze nifuza kubyivangamo amaraso. Turamwica rero, nta Ariko n'ibindi. mbabarire, reka nemwe n'umugabo we, ibyo by'ururimi abica ku giti cye, ureke kubyiva. Narakwiyamye ku muvandimwe wanjye, uzabishyiremo umugabo wawe. Mami, si. Ariko musaza wanjye ntabwo Tega agomba amatwi. kujya muri iyi mikino. Tega amatwi, Yadufasha humvikane. ibindi. Humvikane, ikintu tugomba gukora, ngiye naratunguye mbonye uriya mugore yari asanzwe agenda ahangaha ubundi. Yagenze hano, uyu nguyu yaramunzanira ngo ni umwavoka. None se wamuhaye karibu muri uyu muryango? Dore nguyu, dore nguyu ni mushiki wawe. Kofa. Niwe wamuzanye, aravuga ngo bariganye. Kofa. None- Kubingerekaho. No kukugereka. Erega narabibonye wivunika, bofu ajya kukaniga akitambika. Akitambika. Okay, sawa, Akitambika. Narabibonaga buriya, nuko wabona yabonye ntiyongera. None umva ikindi. Umva indi- Yarambwiye ati uriyo muri ngewe abavandimwe. ni umuntu neza wanjye twariganye, nuko wenda ntazi iwawe, ariko yaduvomyemo icyo bise amakuru ngo yarunga umucamanza. Hanyuma se ngo ko ni umwavoka. muheruka akiri umukobwa, njye nari nzi ko yabanye na camarade, ariko ubu ngiye yaba inshuti yanjye akangira Mutuze, gutya. Mutuze rero, mutuze. Njye uriya mugore nkimubona narumiwe, nakubiswe n'inkuba, naramurebye numva ndatunguwe. Gusa nako- Njyewe inshuro zose najyaga kureba cya kigoryi, Yewe, wasangaga ariyo. namusangagayo, ngasanga na camarade. Yewe data we. Buriya nari ngiye no kumukubitirayo. Ni ukuri kw'Imana. Amaze kubona umugore umeze nkawe uba gute muri aka karuri? Ngiye kubona, ariko amaso burya ashirika isoni, mba mubonyemo hano ndani. Yego disi. Ntufu, numva murambwiye ngo niyo avoka mwawe, niyo mwabuze undi avoka. Ahora ni iki? Ko mfite ikibazo gikomeye cyane, mwari mwabuze undi muntu ugomba kuba avoka kweri wa bofu? Rero tudatinze, mama Isimbi, twumvikane: uriya mugore w'umugambanyi agomba gupfa burundu, burundu, burundu. Usibye n'uriya mugore gusa, dufite babiri na mama Iribagiza ubu ubwe. Wumva, niwe tugomba kubanziriza ahubwo tukamwica. Yesu niwe mwami wanjye, ndamushima iteka ryose. Yankuye mu mwijima ampa umucyo w'ubugingo, yanshyize ku rutare, sinzongera kunyeganyega. Mwami wanjye ndagukunda, ndakuririmbira iteka. Haleluya, ndagushima Mwami Yesu, wampaye amahoro mu mutima. Haleluya, ndakuririmbira, uri Mana y'ubuntu n'ineza nyinshi. Yesu wankijije ibicumuro, wanyujije mu nzira y'amahoro. Nawe inzira zaba ndende, zakomeza ngwiringire, kuko urukundo rwawe rutagereranywa. Wanjijije ibicumuro, wanyujije mu nzira y'amahoro. Nawe inzira zaba ndende, nzakomeza mwiringire, kuko urukundo rwawe rutagereranywa. Haleluya, ndagushima Mwami Yesu, wampaye ibyiringiro bishya. Haleluya, ndakuririmbira, uri Mana ikwiye icyubahiro. Yesu, niyo ndambiwe unyibutsa umutuzo, umpa imbaraga nshya ko nkomeza urugendo. Ubu niteguye gukorera kugeza ku munsi wawe. Mwami, uri byose kuri njye. Haleluya, Yesu Mwami, nzagushima kugeza ku mperuka. Uriwe Mwami wanjye iteka, ndagukunda, ndakuramya. Ndashima Uwiteka wampaye ubuzima, wankuye mu mwijima unyobora mu rumuri. Nubwo inzira ziba ndende kandi zikandamye, urampumuriza ukampa amahoro. Uwiteka niwe Mana yanjye, ntazigera nterwa isoni, nzamusingiza iminsi yose. Kuba ubuntu bwe ntiburangirira, wankijije umubabaro, wankijije intimba, wanyujuje ibyishimo mu mutima wanjye. Ni wowe niringiye, Mana y'ukuri. Ibyo wakoze byose ndabishima, aho njya hose izina ryawe rizahabwa icubahiro. Nubwo isi yanyuzamo ibigeragezo, nzahora ndirimba imirimo yawe, kuko uri Uhoraho utajya uhinduka. Uwiteka niwe Mana yanjye, ntazigera nterwa isoni, nzamusingiza iminsi yose. Kuba ubuntu bwe ntiburangirira, wankijije umubabaro, wanyicishije intimba, wanyujuje ibyishimo mu mutima wanjye. Ni wowe niringiye, Mana y'ukuri. Ibyo wakoze byose ndabishima. Oh, nja hose izina ryawe rizahabwa icubahiro. Nubwo isi yanyuzamo ibigeragezo, nzahora ndirimba imirimo yawe, kuko uri Uhoraho utajya uhinduka. Uwiteka niwe Mana yanjye, ntazigera nterwa isoni, nzamusingiza iminsi yose. Kuko ubuntu bwe ntiburangirira. Ndashima Uwiteka wampaye ubuzima, wankuye mu mwijima unyobora mu rumuri. Nubwo inzira ziba. Kandi zikandamye urampumuriza, ukampa amahoro. Uwiteka ni we Mana yanjye, ntazigera nterwa isoni. Nzamusingiza iminsi yose, kuko ubuntu bwe ntiburangirira. Wanyijije umubabaro, wanyije ikimbimba, wanyujuje ibyishimo mu mutima wanjye. Ni wowe niringiye, Mana y'ukuri, ibyo wakoze byose ndabishima. Aho njya hose izina ryawe rizahabwa icyubahiro. Nubwo isi yanyuzamo ibigeragezo, nzahora ndirimba imirimo yawe, kuko urihoraho utajya uhinduka. Uwiteka ni we Mana yanjye, ntazigera nterwa isoni. Nzamusingiza iminsi yose, kuko ubuntu bwe ntiburangirira. Oh. Uwiteka ni we Mana yanjye, ntazigera nterwa isoni. Nzamusingiza iminsi yose, kuko ubuntu bwe ntiburangirira.